E essa chimney me dá tá um troço Roger. Ah, me diz nada. E aí isso, um meu ótimo. Ah, do começo eu fui frisar um aca, mochi a mochi, eu vou ver não, punha ver não é. E um aca, o saber me esse, eu acolhi que fiz aí isso TV, um aca saber um aca me deixa, um aca me deixa chimo, um aca me sorriso, um aca o conhecer igual. E um aca, há de onde que me endo canziza? Ku buzima bwanyu no ku bugingo bwanyu kandi turabasabye kugira ngo ibyo muzakora byose muri uyu mwaka muzabibona nk'amahirwe mutegereje yose. Tugire kumva ijambo ry'Imana. Kasabe madamu abanza asenga Imana. Mwami Imana yacu turagushimye cyane kubw'aya mahirwe wongeye kuduha yo kugira ngo tuvuge ku ijambo ryawe. Ibi tubyita amahirwe kuko ijambo ryawe rirakomeye. Ijambo ryawe rirakomeye kandi ijambo ryawe turaryubaha. Ijambo ryawe niko kuri, ijambo ryawe nibyo kurya by'ubugingo. Niyo mpamvu Mwami iyo tubonye umwanya nk'uyu kugira ngo turiganireho na bene data biratunezeza. Niyo mpamvu rero tubanze kwinginga Mwami kugira ngo ubanze utweze kugira ngo tuvuge ijambo ryawe twejejwe kandi uzubane natwe. Bane natwe muri uyu mwanya aba ari wo uvuga ijambo Mwami wateguye ko rigera ku bwoko bwawe aba ari ryo ribageraho. Tuvuga tuvugishijwe nawe Mwami Yesu, Umwuka Wera atuyobore muri byose kugira ngo ijambo ryawe rigire umusaruro. Nuko rero Mwami duciye bugufi imbere yawe, tuguhaye icyubahiro cyawe cyose Mwami kugira ngo hagaragare wowe. Hagaragare wowe, icyubahiro tugihaye wowe. Twebwe tugiye guca bugufi wo gukora nk'Imana, twe turi abagaragu bawe, turi abakozi bawe, turi mu muhamagaro nk'uko waduhamagaye Mwami. Niyo mpamvu umwanya wa mbere tuwuha wowe. Umwanya wa mbere tuwuha wowe kuko uyu ni umurimo wawe, iri ni ijambo ryawe Mwami, kandi ndinginze kugira ngo nukuri ijambo ry'uyu munsi rigira icyo rikora mu bugingo bwa benshi, benshi bunguke. Kubera ko ijambo ryawe ribereyeho kutwungura, ribereyeho kutwungura, ribereyeho kutwigisha, ribereyeho kudutunga, tukumva dukomeye mu by'uru rugendo. Ngwino rero uvuge Mwami, natwe dutege amatwi kandi twumve ijwi ryawe, ntitwinangire imitima, ahubwo tujye twumvira ijambo ryawe, dushyire no mu bikorwa. Ngaho umugisha abumva n'abavuga twese, dusangire imigisha iva mu ijuru, kubera ko Mwami ari abumva aravuga twese turagukeneye. Urakoze rero, ngwino uganze kandi utegeke, reka uvuge natwe twumve, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, Amena, amen. amena. Urakoze cyane gusenga. Amina, amena. Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana, Yego. ibyo kurya by'umwuka. Amina. Ijambo ry'Imana rikwiye kuryohera, nange rikwiye kuryohera nk'ibyo kurya biryoshye. Yego. Kuko ntiwabaho mu buryo bw'umwuka ngo ukure mu by'umwuka, mbese ubyibuhe, ukomere, udafite ibyo kurya by'umwuka. Ariryo jambo ry'Imana. Amina. Ikindi kandi Satani ntabwo wamutsinda udafite ibyo kurya wariye, kuko iyo utariye uba ushonje. Ntabwo umushonje wabasha kurwana, ntabwo umushonje urwana. Yego. Niyo mpamvu tuba dushaka ko ijambo ry'Imana riba ryinshi muri twe, Rigwiriye. rigwiriye muri twe, Yego. kugira ngo umwanzi niha kudutinyuka asange dukomeye, Dufite imbaraga. dufite imbaraga dukomeye. Kandi tujye vuba kujyamo kuko ryo gukomera, Gukomera. tuvuga ko dukomeye. Yego. Satani yaza agasanga turakomeye, Turakomeye. akwiye no kudutinyaga, Yes. ntatuvogere, Burya. ntadutinye kuko yishakiye, Nta mpamvu. akajya agira n'ubwoba, Yego. ntazasa nkaho yisanga, akavuga ati ramu ndamutinyaga gute Koko ko mbona muri we harimo. harimo ikintu. Yes. Icyo kintu rero agomba gutinya muri wowe niko tugiye kuguha. Amina. Amina. kuko ijambo ry'Imana ni inkota, Yego. ni inkota isogota uyamugi yombi. Amina. Yes. Iyo nkota ni ijambo ry'Imana. Amina. Ijambo ry'Imana niryo rituma umuntu yumva akomeye. Akomeye. Kuko ntabwo waba ukomeye nta jambo ufite muri wowe, no mu buryo busanzwe physique ntabwo waba ukomeye utarya. Utarya. Nkuko turya tukabyitaho, Yego. umuntu akabaza ko agomba kurya, hari n'abika ahantu hafi aho, ku buryo mbese abikeneye yabifata. Ni nako burya dukwiye kugira ijambo ry'Imana muri twe Yego. kandi tukifuza kurirya kenshi. Kenshi. Hari kandi abwira abantu Satani ubundi kuko azi ibanga ry'ijambo ry'Imana mu muntu,
niyo mpamvu Satani abangamira umuntu kuri yumva kugira ngo atabyumva atarisoma yego kuko azi ko uri somye hari imbaraga wa mubyibuhana wa mukomerana ibura Satani kuko ashobora kuburyo akubuza amahirwe yo kumva ijambo ry'Imana akubuza amahirwe yo gusoma ijambo ry'Imana akubuza amahirwe yo gusenga kugira ngo ibyo ngibyo nutabikora nyine agufate miru yashakiye cyose ikindi nkibanga navuga ariko sibaga mushobora kuba mubizi ubundi Satani akora ku buryo umuntu yumva abihiwe no gusoma ijambo ry'Imana Satani akora ku buryo wumva ubihiwe no kumva ibintu by'Imana Satani akora ku buryo umutima wawe wumva nta mwanya wabona ko kumva ibi bintu ko kumva ijambo ry'Imana Satani akora ku buryo gusenga ibintu bibishye ukumva udashaka gusenga ubwo rero ibanga ku bantu rero bazi intambara y'umwuka ibanga ni uko iyo wumva udashaka gusoma ijambo ry'Imana urisoma ahubwo niwumva udashaka kumva abantu bavuga ijambo ry'Imana jya ubatega amatwi ahubwo ubwo Satani aba yaje mu buryo mbese akwangisha abihisha ibyo bintu atuma biboneka nk'ibikubihiye noneho ukabyanga noneho iyo ubyanze rero wumuhaye amahirwe akaza noneho ntari kagutinda kuko kujyana mu bindi yakugushaye amahirwe akuganisha agusimbura ibyo ngibyo Satani agushakira ibisimbura ijambo ry'Imana Satani agushakira ibisimbura umwanya w'ijambo ry'Imana mbese akujyana mu bindi bigasimbura Bibiliya bigasimbura ijambo ry'Imana bigasimbura umwanya w'amasengesho bigasimbura kwiriza bigasimbura mbese amahirwe yose yo kwegera Imana ubwo rero kuvuga ngo niba wumva udashaka kumva ijambo ry'Imana iyo ryumva ahubwo buryo uzaba watewe niba wumva udashaka gusoma ijambo ry'Imana iyo uhita urisoma ahubwo icyo gihe uneshe ibyo bita kunesha mbese igihe uzumva wihiwe n'ibintu by'Imana ahubwo ujye uvuga uti niwo mwanya ahubwo kuri ibyo Satani arimo kunyangisha ahubwo reka mbikore nonaha ubwo kaba kabaye ubwo rero kuvuga ngo ijambo ry'Imana rikwiye kuturyohera ukwiye kuryoherwa n'ijambo ry'Imana ukwiye kuryoherwa n'amasengesho ukwiye kuryoherwa no kumva abakozi b'Imana bavuga ijambo ry'Imana kuko byose n'ubwo utabumva hari ibindi wakumva bigiye rero wumva bitari iby'ijambo ry'Imana ntabwo biruta iby'ijambo ry'Imana ntabwo ibyo wakumva bitari iby'Imana ntabwo ibyo ngibyo biruta iby'Imana ntabwo umwanya wafata ukoresha ibindi simvuze ko mutakora imirimo yindi y'ubuzima ngo mubeho n'iki byose ariko niba ufite umwanya igihe cyose wumva ubohotse gusoma ijambo ry'Imana jya wumva ijambo ry'Imana gutega amatwi abakozi b'Imana aho kugira ngo ubisimbuze ibindi aho ujya ushaka uburyo ugana ku ruhande rw'ibintu by'Imana niko kunesha bikuryohere turacyari mu ntangiriro z'umwaka wa 2021 kandi tubereyeho kugirana inama turi kugira abantu inama kugira ngo noneho muri uyu mwaka tuzarangwe no gusoma ijambo ry'Imana tuzarangwe no gukunda ijambo ry'Imana gukunda indirimbo z'Imana gukunda kumva ijambo ry'Imana biri mu bituma Imana itwishimira ubwo twabifuzaga nyine umwaka mushya muhire twabifuzaga umwaka mwiza umwaka wo kuba maso no gukomera mu bintu by'Imana no gukunda ibintu by'Imana tugiye gusoma ijambo ry'Imana riganisha aho ngaho twavuze gutya tuganisha n'ubundi ku ijambo ry'uyu munsi ijambo ryo gukomera mu bintu by'Imana ijambo ryo kuba abagabo nyabagabo uyu mwaka umwaka wo kuba umugabo nyamugabo muba abagabo nyabagabo mukomere kandi mwikomeze tugiye kuhasoma mu kanya ubwo turasuhuza mu by'ukuri inshuti zacu ziri hirya no hino muri Afurika muri Iburayi turabasuhuje muri Aziya Canada Amerika Australia abantu mwese uko mudukurikira kuri Kwizera Yesu TV turabasuhuje mu izina rya Yesu turabakunda cyane ndagira ngo umukozi w'Imana asome aho tugiye kuvuga muri aka kanya ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turasoma mu makorinto ba mbere igice cya 16
umurongo wa 13 reka tubasome mu izina rya Yesu. Mube maso mukomerere mu byo mwizeye, mwe abagabo nyabagabo mwikomeze. Amen. Ibingibi nyine. Mube maso hanyuma mukomerere mu byo mwizeye. Mube abagabo nyabagabo hanyuma mwikomeze. Aya magambo n'amagambo Paulo ya yandikiye itorero ry'Abakorinto. N'abana be. Yego. Ni impuguro yabahaye. N'amagambo yo kubagira inama. Yego. Yo kubakomeza. Aya n'amagambo bamwe bavuga ko ari Paulo babyanditse. Kandi koko nibyo. Yego. Ariko n'abavuga ko ari Apollos. Ariko iyo yose reka tuvuge Paulo kuko niwe tuzi ko yitirirwa urwandiko rw'Abakorinto. Yego. Ni rumwe mu nzandiko yanditse. Ni Paulo wabivuze, tuvuge gutyo. Hanyuma avuga ko Abakorinto bakwiye kuba maso. Yego. Kuba maso ni ikinyuranyo cyo gusinzira. Yego. Iyo usinzire ntabwo uri maso. Kuba maso ni ukuba ukanuye. Ntabwo ushobora kuba maso udakanuye. Kandi burya umuntu ukanuye kugira ngo uzamuce muri humye ntabwo byoroshye. Ntabwo uca muri humye kuko ntiriba rihumye, riba rikanuye. Ubwo rero iyo umuntu akanuye, iyo umuntu ari maso, biragoye niba hari nk'umwanzi wifuza kumugwa gitumo. Ntabwo byoroshye kuko keretse yiteguye kurwana ibyo byo. Ariko ntabwo yagenda ngo amugweho gutya gusa kandi akanuye ari maso. Ubwo rero Paulo yavuga aya magambo, yavugaga ashingiye ko Abakorinto nk'abana be bakwiye kwibuka yuko bafite umwanzi. Yego. Abakristo dukwiye kuba abantu tuzi yuko dufite umwanzi. Abakristo bamwe bavuga ko nange niko mbihamya, bavuga ko tuvuga yuko Abakristo ari abasirikari ba Kristo. Nibyo. Turi abasirikari ba Kristo. Paulo yageze hirya mu Efeso avuga ko tugomba kuba dufite n'intwaro zose z'Imana. Avuga imikandara isobanura ukuri, avuga ingofero, avuga icyo bakigira igituza, avuga ingabo, avuga ibintu byose. Mbese yerekana ko umukristo akwiye kuba umuntu ubyambariye, wambaye nk'umusirikari koko. Kuko yanabivuze ahereye ashingiye ku musirikari yabonaga igihe yari afunze. Hari abasirikari b'Abaroma nibo babaga bamurinze. Yitegereje umwe mu basirikari b'Abaroma, areba ukuntu yambaye, areba ukuntu yambaye ingofero, areba ukuntu afite icyuma kimukingira igituza, areba ukuntu afite umukandara uriho ibikoresho byo kurwana, areba ukuntu afite ibikoresho byose by'urugamba, inkweto n'ibyinshi byinshi. Noneho aravuga ati, nshingiye ku ntumbo nyine umusirikari w'Umuroma, ngiye kubishyira mu mwuka kuko ukuntu mbonye yambaye. Uyu musirikari w'Umuroma ukuntu mbonye yambaye. Umukristo aramutse yambaye nk'uko, yego, ntabwo byakorera Satani ko Satani yanesha uyu mukristo. Yego. Noneho iyo Paulo intwaro z'umusirikari w'Umuroma azishyira mu buryo bw'umwuka. Agenda avuga ati, umukandara ni ukuri. Yes. Agenda asobanura kwizera ni iki, ibice byose agenda abivuga byerekana yuko umukristo ni umusirikari rwose. Impamvu turi abasirikari ni iki? Ni uko ku rundi ruhande rurwanya Imana kandi rurwanya abantu, nabo ni abasirikari. Satani akiriko Lusuferi n'ingabo ze nyine. Ubwo Lusuferi ubwo n'abamarayika be bamukurikiye, bamuyobotse bakiri mu ijuru, baraciwe. Lusuferi ahita yahinduka Satani ubwo. Abamarayika bahinduka abadayimoni kandi bavuye mu ijuru barwana, bacibwa mu ijuru barwanaga, bakomeza baza barwana, n'ubu baracyarwana. Bityo rero iyo ubaye umwe mu bakristo, iyo ubaye umwe mu bantu bayobotse Kristo, uba ugiye mu ruhande ruhanganye
nizo ngabo z'umwijima zaciwe mwijuru yego niyo mpamvu ro umukristo ntakwiye kubaho nk'umuntu w'umusivili ntabwo umukristo akwiye kubaho nk'umuntu utari ku rugamba byaba ari ikibazo umusirikare mu kibuga cy'imirwano akitwa nkaho nta ntambara ihari kandi abanzi bo babukereye ndetse batatse baje ku rwanda ubwo nuvuga ngo Pawulo yandikiye Abakorinto ahubwo ati mube maso kuko mufite umwanzi mufite abanzi nimwifate nkaho nta banzi mufite mufite abanzi kandi biteguye kubarwanya igihe icyo ari cyo cyose narike kuba ko aho ngaho Pawulo yagiye abisobanura neza aravuga ati kandi twebwe abakristo intwaro zacu intwaro turwanisha ntabwo ari nk'iz'abantu ntabwo ari intwaro zisanzwe kubera ko intwaro zacu twebwe twibitseho zifite imbaraga imbaraga zikomeye cyane zazi niko zigenda zigafata mbiri ibyibwirwa mu mitima y'abantu ibirwanya imana tugakubita hasi ibihome bya satani bikariduka nuvuga ngo intwaro z'umukristo zirakomeye ntabwo ari nk'intwaro zisanzwe z'abantu ariko mu by'ukuri intwaro yitwa amasengesho reka nyivugeho iyo niyo igenda igafata mbiri ibyibwirwa mu mitima y'abantu igasenya ibihome byose bya satani ibyishyira hejuru byose kurwanya imana bigakubitwa hasi n'intwaro z'abakristo amen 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 urakoze cyane Pawulo ati mube maso icyo ni kimwe ikindi ati mukomerere mu byo mwizeye twizeye hari ibyo twizeye hari uwo twizeye amina uwo ni Yesu twamwizeye nk'umwami n'umukiza yego twamaze kubihamya yes kandi turabyishimiye yego tubirimo ariko noneho bavuga ko tugomba kubikomera hari n'ibintu twizeye hari uwo twizeye uwo ni Yesu yego ariko hari n'ibyo twizeye ibyo yatubwiye amina ijambo ry'imana ibyo kurya by'umwuka iyi bibiliya tubona gutya amagambo ari hano ibyo twizeye rero ni ibingibi bikubiye muri bibiliya cyane cyane biganisha ku gakiza k'imana ibyo rero twizeye tugomba kuba abantu babikomereyemo ntabwo dukwiye kuba abantu bajegajega mu byo twizeye ku buryo umuntu yazakubwira ati ariko ibyo bintu wizeye wabivuyemo urumva bifatika ukavuga ariko si koko bidafatika koko ukaba wavuga uti mva nange ndumva koko bidafatika wabivamo koko ntabwo dukwiye kuba abantu umuntu ashobora kuza akavuga ngo va muri ibyo bintu ntabwo turi mu bukirisito umuntu yatuvanamo ntabwo bikwiye kuba gutyo tugomba kumara amaso ntabwo dukwiye kuba abakirisito umuntu yareba gutya akumva dusuzuguye ku buryo yaza kutubwira ibyo yishakiye byose ku byo twizeye cyangwa ibyo twizeye ntibikorwaho cyangwa twahura n'ikibazo ugasanga tugiye kubivamo turi mu bintu tudashobora kuvamo niyo haza ibibazo niyo haza intambara niyo haza ibyorezo ni ukuvuga ngo tugomba kubihagararamo rwose tukabikomeramo urakoze cyane yaba umuntu nta burenganzira umuntu afite bwo kuza kumbwira ngo ibyo bintu wizeye bivemo kuko mbikomereyemo nawe nuko ntabwo uzaza kubwira ngo ariko ibyo bintu winjiyemo by'ubukirisito ibintu byo gukizwa wagiyemo wabivuyemo nta muntu ukwiye gutinyuka kuko bagomba kutureba bagasanga twamaze gukomera muri ibyo bintu kuko ntabwo watinyuka kutubwira amagambo nk'ayo y'amanjwe noneho rero ni avuze ibibazo ibigeragezo nabyo ntibikwiye kuza ngo bitume dutekereza ko twava mu byo twizeye ahubwo dukomereye mu byo twizeye noneho kandi satani nawe ashobora kohereza abadayimoni be abadayimoni bakaza bakavuga ati ariko wowe ibintu wabivuyemo abadayimoni nabo bakwiye kukureba bagatinya dukwiye kugira igitinyiro mu byo twizeye dukwiye kugira igitinyiro mu byo twemeye dukwiye gutinyika dukwiye kutavogerwa dukwiye kutabwirwa amagambo ayo ari yo yose akomoza ku byo twizeye twizeye ibintu bifatika twizeye ibintu by'ukuri twizeye ibintu by'agakiza twizeye ibintu by'ubugingo twizeye ibintu dushingiye kuri nyirabyo ari we Yesu
Yesu ntajegajega. Oya. Ntajegajega. Yesu ni Imana. Yesu akomeye. Ijambo rye rirakomeye. Ibyo twizeye, ibyo twizeye, tugomba kubishikamamo, tukabikomeramo. Kuko nta wadutinyuka abantu bakwiye gutinya ibintu bakwiye gutinya abademoni bakwiye gutinya kuko dukomereye mu byo twizeye Yesu ashimwe amina hanyuma kandi ngo mube abagabo nyabagabo ni ukuvuga ngo umugabo nyamugabo ni umugabo nyine nyamugabo umugabo nyamugabo utapfa kwisukira uko ushaka umugabo nyamugabo nyine wujuje ibyangombwa by'umugabo wujuje kuba umugabo nyine utinyitse w'umugabo ariko nivuga umugabo n'abadamu bakijijwe n'abagabo nyabagabo mu byo bizeye n'abakobwa bakijijwe n'abagabo nyabagabo mu byo bizeye n'abajene urubyiruko rukijijwe n'abagabo nyabagabo mu byo bizeye bene data muri abagabo nyabagabo mu byo mwizeye niba mubikomeyemo mukabishikamamo muri abagabo nyabagabo batinyitse batinyitse batavogerwa bafite igitinyiro satani atinya abantu batinya mu buryo bunyine bwo kutuvogera mu byo twizeye dukwiye gutinyika ahandi tworohe tuvugisha abantu neza tubasekere rwose rwose tubavugisha amagambo meza ariko nibwira ko ibyo twizeye nibatinyuka kuza gukomoza kuri icyo kintu gukomoza ku byo twizeye tuba abagabo nyabagabo basange dukomeye basange dushikamye aho ngaho isura yacu ntabwo ari isura ijenjetse ni isura y'abagabo nyabagabo aho ntibazatinyuke bakobwa rwose mu bagabo nyabagabo abasore badakijijwe ntibazabatinyuke mwabadamu mwe mu bagabo nyabagabo abagabo nibaza badakijijwe bazasanga muri abagabo nyabagabo mwabadamu mwe batinye mugire igitinyiro ku bagabo badakijijwe no ku basore badakijijwe abagabo nabo bagire igitinyiro abagore nibashaka kubashukashuka basanga abagabo ari abagabo nyabagabo abagabo bakijijwe abagabo nyabagabo babihagazemo neza hanyuma muri rusange rero abagabo abadamu abakobwa abasore urubyiruko twamaze gukizwa twese ubwo tuba abagabo nyabagabo ibizaza byose bizasange turi abagabo nyabagabo hanyuma hadusinye hanyuma kuvuga ngo mwikomeze he kugira umuntu ubasuzugura he kugira umuntu ubatinyuka he kugira umuntu ubavogera aho ufite aho ukodesha iwawe mwikomeze muri nakomanga ashaka kubwira amahomvu asanga wikomeje avuga ati nejo kubwira uvuga uti ngewe ndakomeye wipfa kumbwira amahomvu mwikomeze babone mutinyitse babone muri abantu mushikamye abantu babatinye babone igitinyiro mu byo mwizeye abantu babatinye babone mufite igitinyiro cy'ijambo ry'imana bishingiye ku bo twemeye bishingiye ku byo twizeye tuba abagabo nyabagabo kandi twikomeze we kumva ko wagiye mu bintu ngo wumve ko ari ibintu bya feke ibi ntabwo ari feke ibi ni ibintu bikomeye ibi bizatugeza mu ijuru ibi bizaturinda gihenomo ibi bizaturinda umuriro utazima ibi bizaturinda imbaraga z'umwijima ibyo twizeye ijambo ry'imana twizeye ahangaha harimo imbaraga ziteye ubwoba mwikomeze niwo nko kuvuga ngo ndabona yenda mushobora kuba mushidikanya mukamugira ahantu yenda mwumvamo muri abantu wiki mufite intege nke oya murakomeye mwikomeze mwiyumvemo gukomera mwiyumvemo imbaraga mwiyumvemo igitinyiro mwiyumvemo gutinyika mwikomeze nuvuga ngo abantu ibintu abadayimoni abo bose niba babona babone mukomeye babone mutinyitse kuko mwikomeje kuko mwumva muri confidence mukomeye muri mwebwe mujye mwumva mukomeye mwe kujegajega we kuba mu bintu by'imana wumva ufite intege nkeya z'ibyo winjiyemo oya ibintu birakomeye ibintu biratinyitse ibintu biteye ubwoba jyubaho nk'umuntu ufite ubutunzi bukomeye cyane muri wowe jyubaho nk'umuntu ukomeye kubera Yesu wemeye uruw'igiciro uri umuntu ukomeye cyane ukwiye kumva utinyitse ukwiye kumva ukomeye ukwiye kumva ko mbese muri wowe harimo icyubahiro harimo itinyiro ntabwo uri mutoya ntabwo uri umunyantege nkeya
uri umuntu ukomeye kuko wemeye Kristo winjiye mu bugingo bwawe uri umuntu w'igitangaza ukwiye kuboneka nk'umuntu ukomeye ukwiye kwikomeza ukumva ukomeye waburi wa ukumva ukomeye bagenda mu muhanda ukumva ukomeye waburi mu kazi ukumva ukomeye waburi mu ishuri ukumva ukomeye waburi mu nshuti zawe ukumva ukomeye waba wataje ubukwe ukumva ukomeye waburi mu itagisi ukumva ukomeye waba uri gucatinga n'abantu ukumva ukomeye ahantu hose ukumva ukomeye ubuzima bwawe ukumva ukomeye igihe cyose ukumva ukomeye iwawe ukumva ukomeye igihe kizaza ukumva nabwo uzaba ukomeye kuko wizeye akomeye. Amina. Amina. Iri jambo rirakomeye. Ijambo rirakomeye. Umwuka wacu amanya n'umwuka w'Imana ko turi abana b'Imana. Nukuvuga ngo abana b'Imana barakomeye. Uzareba abana b'abategetsi, abana b'abaperezida bakomeye. Ntabwo uwo mwana wapfa kumugera uko wiboneye ntibibaho. Naho biga baba barinzwe baba bakomeye. Rero natwe turi abana b'Imana. Turabana b'Imana isumba byose turakomeye. Turakomeye turabana b'Imana tugomba kugenda nk'abana b'Imana tugakora nk'abana b'Imana kubera ko turakomeye turakomeye turabana b'Imana isumba byose niyo mpamvu tugomba gukomera turi mu ntangiriro z'umwaka turi gufata ingamba turi kugirana inama y'uburyo tugomba kwitwara n'uburyo tugomba kubaho n'uburyo tugomba kugirana inama nyine mu by'urugendo urugendo twatangirwa na mwijuru tugomba kubaho nk'abana b'Imana abana b'Imana bakomeye batinyitse barinzwe guhagarikiwe n'ingwe aravoma kuko ngo Yesu wacu arakomeye natwe tugomba kuba mu isi dukomeye nkuko bavugaga nta kitubongera yego reka dusenge. Mwami Imana turagushimye kubwo ijambo ryiza utubwiye iri ni ijambo rikomeye kandi kutugira inama nzima ko tugomba kubaho tutavogerwa dukomeye dukomejwe n'imbaraga z'ijuru dukomejwe n'imbaraga z'ijambo ry'Imana dukomejwe n'umwuka wera dukomejwe na Yesu waduhamagaye. Turagushimira ijambo ryiza rero bene data baryumva bafata ingamba zo kugenda bakomeye batanyeganyega isi yuzuye bucantege n'ibiteye ubwoba ariko ibyo ntibidufasheho turakomeye turashinganye mu izina rya Yesu turashinganye turi abana b'Imana turi ntavogerwa nayo mpamvu ntakigomba kudutera ubwoba kubera ko niba Yesu ari mu ruhande rwacu mubisha wacu yakore ntawe turashinganye niyo mpamvu tugomba guhagarara twemye nk'abana b'Imana tugakorera Imana ntakidutangira tukavugira Imana ntakiducecekesha tukaba mu ruhande rw'Imana tukaba proud yo kuba abantu b'Imana ari no kurangwa n'agakiza twakiriye ntakitunyeganyeza ntacyo turakomeye turashinganye. Yesu urakoze cyane kubwira ijambo ryiza rishora imizi mu mitima ya benshi abakumenya bakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo bagende bakomeye ntabibanyeganyeza abatarakwakira bakwakire kugira ngo izina ryawe rishobore gushyirwa hejuru. Urakoze rero kujya gukora ibirenze ibyo tusabye kuri Imana byose tubisabye mu izina ryawe Yesu. Amen. Yesu abahe imigisha bene data. Amina. Izina rya Yesu. Amen. Amen.